ngera ku murenge baratubwira ngo bishe umuntu yapfuye rwose ahageze yapfuye ah birankanga cyane bangombwa yuko njya gushakisha byibuze naho uwo muntu yagize ikibazo ahari kohera urumva yuko iyo umuntu wawe yagize ikibazo nk'icyo ngicyo akenshi ubushaka kukurikirana wumva makuru kuntu ameze rero nago nabashije kumenya ngiye se hashika muri urgence nago nahamusanze ndamubura pe bukiye bwaho tukumva yuko yarari kibagabaga ariko na kibagabaga tugiyeyo dusanga yuko yahavuye hari gihe ibintu Yesu babirimo amakosa ariko ukareba rimwe na rimwe social media ibinyamakuru kuntu babiri gufata amakuru akenshi bikajya biyafata bitandukanye biyafata mu buryo butandukanye n'amakuru agenda ku isoko akaba nayo kenshi atandukanye ariko no kuvuga nange nago narindi mu rugo icyo gihe n'amakuru nabanje kumva kandi nkayabwirwa na petit frère ambwira yuko mu rugo habayeho intambara y'abakobwa babatemye amacyupa ambulance niyo yaje kutwara umuntu ebwana bikaba bintu bikanganya ukuntu njewe nange ngeze mu rugo rwose nayise bambwira ko bari ku murenge icyo gihe mita njya ku murenge ariko nkigera ku murenge ndababona ndabaza ikibazo cyabaye kimeze gute ngera ku murenge baratubwira ngo bishe umuntu yapfuye rwose ahageze yapfuye ah birankanga cyane bangombwa yuko njya gushakisha byibuze naho uwo muntu yagize ikibazo ahari kohera urumva yuko iyo umuntu wawe yagize ikibazo nk'icyo ngicyo akenshi ubushaka kukurikirana wumva amakuru kuntu ameze rero nago nabashije kumenya ngiye se hashika muri urgence nago nahamusanze ndamubura pe bukiye bwaho tukumva yuko yarari kibagabaga ariko na kibagabaga tugiyeyo dusanga yuko yahavuye byabaye ari ku cyumweru kwa mbere uwo mukobwa nyine bavuga yuko bari bagiye kwica nuko numvishe kesi iri kumera ariko buriya abantu bashinzwe ibintu by'ubutegetsi baba bafite ntabwo twabyingiramo cyane gusa hari kwa mbere nkigerayo nyine ntabwo nabashye bavuze yuko bamukase imyanya ndangagitsina ndetse banamwogeshesha amacupa nawe uri umwe mu bantu bageze kwa muganga muri icyo gihe ndetse n'abo bashyitsi babivuga yuko babikoze ugezeyo wasanze bimeze oya njyewe ntabwo nabashije kubona umurwayi rero ntabwo kandi murabizi ko byabaye byari biri ku mugore niyo biza kuba bamukase ntabwo byari kunyorohera kuvuga ngo murebe ngo mbihamye rero ntabwo nahamya yuko babikase cyangwa batabikase kuko ibyo ntabwo byo nabibonye gusa ikintu n'ubundi nahoze mbabwira yuko ibintu bya social media bifata amakuru atandukanye byari byabaye ari ku cyumweru ariko bibaye ari ku cyumweru umuntu wari urwaye kwa mbere bukeye bwaho koko nabashe kumubonaho ku murenge ko ari umukobwa yari inshuti ya famiye yaryamaga mu rugo yazaga twahita umuzi nk'inshuti nk'uko mubizi yuko akenshi iyi kesi ibaye yo kurwana akenshi umuntu kesi uwo yabayeho kesi niwe utanga imbabazi akenshi ngerageza kumwegera ni ukuvuga byabaye ari ku cyumweru kwa mbere nawe yari ngombwa yuko aza ku murenge kutanga kesi rero inkuru ziri kugenda buriya mu bantu nyine ni social media byavuye kuri social media ubu aka kanya nk'uko mubibona kuri social media byo biragenda urumva buri muntu ukayumva inkuru hariyo bumvishe hano ariko ibyiza kenshi iyo umuntu ahibereye nk'uko mwe banyamakuru mwarimu hari byo mwumva hanyuma rwose ibyo ntabwo wahakana yuko nta makosa bakoze urugomo birumvikana kandi uru rugomo urarubona ko ntange ko nshobora gukora ibyanjye bose n'abakobwa ubu aka kanya icyo navuga bitewe n'ibyo nabonye hari kugerageza kubaho intambara twakwita intambara z'aba slay queen ni ukuvuga nange kubera n'inshuti ya kanaka nakora inkuru ngo nyigurishe igende igurishwe irwanye uyu nguyu nakora iyi ariko buriya kenshi iyo bakurikiye ukuri
uraza gusanga uko bimeze n'ama makuru muzayafata ayukuri ariko nkurikije wenda nkanje nk'ifoto nabonye ura mukobwa koko byagaragara yuko yaharanguwe ndetse ubona yogoshwe kandi yogoshwe mu buryo butari bwiza ukabona n'umuntu wari umusirimu wari ufite umusatsi ira foto ntabwo ariyo niba nayo warayibonye ariko byagenze ifoto narayibonye kuri social media niwe yego ifoto narayibonye kuri social media ariko nguko nababwiye inkuru numvishe ya mbere murayumva ko nari meze kandi ayihawe na petit frère ariko ngiye gusanga niyo nkuru nabashe kumva bwa mbere bitewe ko ari ambulance yaje kumufata mu rugo rero inkuru ngiye numvaga yari ikomeye kurusha uko mbyumva kwera umuntu wamuteye icupa mu nda amara yageze hanze nuko ngiye nabyumvaga urumva kandi byo ngibyo abari bari muri quartier niyo nkuru batanze bakibona ambulance igeze mu rugo niyo nkuru batanze igaragaza guko ariko ngiye umukobwa nabashe kumuyiboneraho maso ku maso aranzi ndamuzi byabaye ku cyumweru kwa mbere aza ku murenge yego ba sister yego yarizanye waramubonye naramubonye hashize just amasaha ageze muri 16 rero inkuru hari abantu bari kumva yuko umukobwa yarapfuye bishye umuntu rwose pe nagaruka amakuru ameze yego abacyu barakosheje urumva gukora urugomo ariko nkuko mubizi ibintu by'urubyiruko by'ubu ngubu rwose ni inama y'ukubyirubyiruko yuko ntabwo ari byiza gukora ibintu nk'abiriya kubera bigeraho bikangirisa izina ryawe bitewe n'uko utabikekaga kandi wabitangiye ari blag amakuru se bavugaga yuko bari gupfa umugabo w'umuzungu byo hari icyo wabo biziho rero ibyo ngibyo nk'uko mubibona uriya mukobwa twebwe yageraga mu rugo anytime yari umwana mu rugo pe yari umwana mu rugo Sandrine yari umwana mu rugo nawe arabizi yuko twamufataga nk'umwana mu rugo iyo biza kuba ari kuvuga ngo n'ubugome twari kumukorera twari kubukora before ibyo byawe kuvuga umugabo nk'uko bizi buri gihe namwe nge sinamenya sister wanjye yuko bari kufa umugabo urumva ahubwo nibyo naje kumva gusa icyo numvishemo ibyo bari kuvuga kuri sister wanjye kuko hari sister wanjye n'abandi bakobwa babiri urumva babirimo bavuze yuko hari undi mukobwa muri bariye nanamuzi urumva babiri muri bo simbazi ariko Sandrine we nari nsanzwe muzi rero ngo ryamwikiye ubukwe niho byavuye ariko kubera byabereye mu rugo rero kesi yavuye kururi yayikiye ubukwe ijya kuri sister wanjye aniwe witwa Fifi ariko simuzi cyane ntago nabihamya nibyo naje kumva ariko kubera byabereye mu rugo niho baje gukorera gahunda zabo bigira gutya urumva rero byavuye ku wo bikiye ubukwe ahubwo bijya kuri sister bitewe n'abantu bo muri quartier ko bayigize murakoze cyane ndera nkumva neza harukuru dafite kukuhe ibyo bivugwa ngo bashyirana na basista bawe nyuma se ubasaze nko kuyigereza nk'umugadire bakubwire icyo bapfuye nabo bantu koko uko byagenze njewe twavugaye na basista urumva kuko ndababaza rwose byagenze gute barambwira tufite n'ama video twebwe twashakaga gukora iki kumugaragariza abantu kubera hari n'abashuti babo bari inyuma barabizi yuko tumukureho umusatsi urumva ibyo bintu byo kuvuga bakatsa ibitsina ntabwo twabikoze koko nk'uko bavuga ngenda ibyo ushobora kuvuga ngo hari ukuri nari kuvuga njyewe nuko uyu we ashobora kuba yaje inyuma nabanje mvuga uti ntabwo nari mari kubera nari nahari sinahamye ko byagenze information nabonye ubwa mbere yari ikomeye cyane numvaga pe yuko umuntu bitewe na ambulance ariko yamutwaye umuntu yapfuye sibyo gusa ubu ngubu kuri side yacu nk'uko mubibona ariko nimwo kubwira public yego gukora urugomo si byiza kubera hari ukuntu biri kwangirisa irindi zina urumva bitewe n'ibyo byari bihari sibyo gusa ikintu cyo kubona bafiye nje numvise yuko bamutemye amacupa nkuko nawe mwavuze ko ari amacupa yamugiye urumva ariko ribi yaje mu rugo icyo babashe gusanga kwera naje nanjye ribi hari ribiza bahasanze big gilette yandi aka big gilette kogosha na gicupa cyari kihari mu byogoshe urumva yari big gilette so nibyo ngibyo ushobora gukora iki ushobora gufata ukavuga ngo kubwanje nibyo nabashe kubona yego ntabwo ari byiza ushobora kuvuga ngo
umuntu bigenze gutya na gutya kwera bitewe n'inkuru zagiye zitangwa zitandukanye niyo mpamvu n'ubutabera ubakakanya buri gushakisha inkuru ya nyayo y'ukuri hanyuma bamenye uko bazabijeje cyo muri bari yaninde hariya hari muramu wanje urumva harimo bashiki banje babiri urumva harimo na cousin urumva harimo Zaina Zaina ni sister wanje ni uri kugenda uvugo ariko kesi iriho abantu barenze barindwi urumva ariko iyo wumvishe niyo mpamvu urumva yuko we ni uri kuvugo urumva ariko harimo kashiti kacu gato kari kanaryamye mu cyumba nako kari kabirimo harimo muramu wacu urumva na muramu wacu nawe yarari hariya urumva harimo ne bamwita Zainabu urumva so urumva uwo basanze wese mu rugo kesi nko mubibona abantu mose mababonye uwo basanze wese mu rugo nuriya muhungu bavuga ngo barakodesheje ntago bamukodesha niyo wari urinze umutekano oya na ahubwo ibyo ngibyo naga ari kuvuga kurinda umutekano w'igipango ahubwo ibyo bavuga mu radio ni wo bakodesheje wowe urumva kufite nawe yandi makuru yuko yararinze umutekano w'igipango ariko ibyo nabashye kumva bavuga yuko niwe bari bakodesheje kujya kwica umuntu amujugunye muri Nyabarongo ariko biranshimishe cyane akakanya yuko nawe uri kuvuga yuko ni wari urinze umutekano kandi abandi bantu inyuma bari kumva yuko we niwe warukoze iki ahubwo ukuri bitewe n'amakuru kagenda atandukana iyo amagambo ari kugenda byibuze ukuri riba ari ijambo rimwe urumva iyo habayeho ukuri ugenda wumva ikintu kimwe ari cyo kiri kugenda ariko bimaze kuba byivanga byinshi usanga yuko byo bwabo bigera bikabyara ukuri murakoze cyane uko nibaza ko iperereza ryakozwe ku buryo buhagije mureke tuzumve ibizava mu rubanza kuko nibaza ko nibyo byose bizarekwa ubusanzwe iyi kesi iteye iyi kesi nk'uko ngenda hari tuzabimenya mu gihe cy'urubanza nabwo tuzamenya ukuri kw'ibyabaye koko nuko aba bakobwa mwabonye harimo n'uriya muhungu ni abakobwa batandatu n'umuhungu umwe batumiye uriya mukobwa iwabo mu rugo hanyuma baza kumuhohotera ibintu kuri tuzakumenya mu gihe cy'urubanza kuri ubu ngubu uwakorewe ibyo ibona kumwe bano batanu bano bakobwa n'uyu muhungu bafungwa amerewe ate aracyarwaye cyangwa amakuru maze kumumenya kuko abo mu muryango wose sinzi niba mutabamenye kuko mama we ari hano ndetse na barumuna be bambwiye ko ari mu rugo ariko akaba afite ikibazo cyo mu nda bigaragara ko afite ariho gukurikiranwa n'abaganga akaba ari nayo mpamvu atagaragaye mu rubanza ariko ndibaza ko muri iki gihe ari mu rugo ari gukurikiranwa n'abaganga ari mu rugo ni iki musaba abaturage cyangwa se urubyiruko kugira ngo hirindwe ibikorwa nk'ibi ngibi ndetse tutanatinya kuba ko ari nk'ibikorwa bya kinyamaswa ni gusaba urubyiruko abanyarwanda muri rusange ni uko umubiri w'umuntu nta muntu ukwiye kuwukoraho umubiri w'umuntu nta muntu ukwiye kwihanira niyo baba banafitanye n'ikibazo hari inzego zishinzwe gukemura ibibazo nk'ibyo ngibyo ntabwo umuntu akwiye kwihanira ntabwo umuntu akwiye guhohotera mugenzi we nibaza ko ubu ni bwo butumwa bw'ibanze ariko nyine hari ubundi butumwa tuzabahabwa mu gihe cy'iburanishwa ry'urubanza tumaze kumenya ukuri ko byagenze turabashimiye cyane murakoze cyane